la banda de Teke, y no el Jikucha, a tu de Kaush en Maputa, la buena cultura de Kuchaneza, Muriro, o Muche, Muche, y no Muche, y yo a Chane, nawe, y sa, que la gente, y sa, u Teke, y sa, cuyo era Chane, Kuko, uba, Urimo, en Boga, y Sose, uryoshye uhumura kandi usa neza. Turacyari kuri massage y'ibitu intoryi ziraryoha cyane kandi ni nziza ku buzima bwacu. Intoryi zirahiye zimeze neza. Umuceri umeze neza cyane, urabona ko bisa neza. Tugiye gukurikiza gushyiramo ya mazi twashyushye mbere. Uyu muceri mwiza cyane kandi urahumura. Dushyizemo ya mazi ashyushye. Impamvu umuntu akoresha amazi ashyushye ni ukugira ngo umuceri ushye neza kandi ntuze gushirira. Turongeramo ayandi. Noneho tuvange gutya, kuvanga hasi kugira ngo bitaza gushirira. Noneho tugapfundikira uyu muceri wacu urimo n'imboga ndetse n'ibirayi. Ni ifunguro ryiza cyane kandi riryoha, ugacana ku muriro muke mukeya kugira ngo bidashirire. Wacu urahiye umeze neza cyane, urahumura, uraryoshye cyane rwose. Uyu muceri uba urimo imboga zitandukanye kandi uryoshye cyane, urahumura cyane. Nawe uzajye uwuteka rwose, ngira ngo urabona ko harimo imboga zose, harimo n'ibirayi. Biraryoshye cyane rwose.